Chérie, ni ukuri rwose, ndakubwiza ukuri rwose, kuva twabana maze guca inshuro inyuma inshuro eshanu zonyine. What? Mva nkubwire, ngiye kugenda, ntuzongere kundota, ntuzajya unandota, ujye ukanguka. Ikintu uje wirukanga uje guhisha hano ni igiki? Akunda ugeze hano gute? Oya, no. Kandi wa mugore we, sinzi ibintu usigaye Icyo uje wigira. guhisha hano. Mugabo wanjye, imbunda, ko nanjye ngize ubwoba. Bahoze bambwira ngo urikira, nanga kubyemera. Mfite umugabo mwiza, none ndebera ubu si imbunda uyimaze iki koko? Mbwira, mana yanjye. Imbunda. Mana yanjye. Nese kugira imbunda no kwicara n'ibintu Ngiye mwizere, reba. Ubwo ni ubwirinzi. Uyimaze iki? Wirinda iki? Kudakora mu kazi ka leta ngo uririnda, ngo bodyguard, wirinda iki ko? Mana yanjye koko, mana yanjye koko, nzi ngo mfite umugabo mwiza, mana yanjye koko, wamburanye iki ku buryo ujya mu kazi kose, ko ufite akazi, ibi byose ubikorera iki? Mana yanjye koko, ko uzi ko nkwizera, ko uzi ko ngukunda, ibi ngibi wayi koko? Mbabarira umbwire. Byose mbikorera wowe. Mbakoranye kwica? Wabonye hari uwo nice se? Nese ko ufite imbunda? Mbwiza ukuri, mugabo wanjye, mbwiza ukuri. Ese ukora iki basi? Wagiye muri C, ni CIA, ni CID? Ese ubundi kwanza. Ni ukuri rwose, mbabarira, ni ukuri. Urabizi iyo mbunda rwose, nubwo ubona ari ntoya ariko ivamo ibintu byinshi rwose, mbabarira ariko. Sinakwizeye. None njye sinakwizeye? Ngwiki? Chérie, mbabarira rwose, icyo ushaka ndakubwiza ukuri ariko. Kwezi. Mbabarira. Sinakwizeye. Ariko rwose mbabarira. Oya, ese ubundi kwanza, ubundi uwo mukobwa ufite muri telefone yawe ni nde? Chérie, ni ukuri rwose, ndakubwiza ukuri rwose, kuva twabana maze guca inshuro inyuma inshuro eshanu zonyine. What? Inshuro eshanu? Zonyine pe. Kandi uri kundakaza. Ah, chérie, mbabarira, ni ukuri, ndakubwiza ukuri icyo ushaka cyose. Ese ubundi inshuro eshanu wamburanye iki se? Chérie, ntacyo ariko Umugore rwose. mubi, abo ngabo bandusha iki? Ako chérie, rega nawe uri umuhungu, bariya abakobwa rwose ndabizi, ntabwo wabacaho pe. Eee, kuko ubundi kwanza, ubundi pasiporo yanjye wayishyize hehe? Ndayishaka. Ariko chérie, ubwo rwose ntabwo ushaka kunyica kuko Shaka ugacika. pasiporo yanjye, ntandi magambo nshaka. Dore ngiyi. Mpereza senye. Ako rwose mbabarira, chérie. Kandi ubu nasiga nkwishe. Mbabarira rwose, icyo ushaka ndakubwira rwose, nta kintu ndi buguhishe. Mva nkubwire, ngiye kugenda, ntuzongere kundota, ntuzajya unandota, ujye ukanguka. Bana we, umugore yaranyishe neza. Burya imbunda itinyitse gutya. Najyaga nyitunga abandi nkumva nta kibazo. None nanjye numvise uko abandi baba bamerewe. Yaranyishe. Tumurengere aho ngaho wa mugore. Tumutegerereze hano. Bite bwanyu? So. Ndabona muhagereye igihe. Despa, hari agashinzwe kamaze iminsi kanyirukanyira ku mugabo, nshaka ko kamera agasopo. Gasopo bwoko ki se, mabuja? Ngira ngo urabizi. Urashaka ko tugaha gasopo? Gasopo imeze gute se? Tukice, tugatera ubwoba, ni ukugira gute? Despa, ngira ngo urabizi. Icyo nashaka ni kimwe, ni ukumva yahamagaye umugabo wanjye basohokanye, ibintu nk'ibyo. Icyo kiroroshye noneho. Ahubwo twereka ifoto. Ifoto zoroshye, ngira ngo uramubona. Uyu nguyu nsanzwe muzi, ntabwo byangora. Iyo naho musanga ndahazi. Ok, ndumva byoroshye. Ahubwo se amafaranga? Amafaranga urabizi ko atari ikibazo ariko. Mabuja, uyu mugore mbonye afite gahunda. Iriya silicone mbonye ari imwe duherutse guhura ejo bundi. Mbonye atari ubwa mbere nyibonye. Ubwose undi ni mumuzi? Uriya nawe mu kabari yibunzamo ukurikira abagabo b'abandi, we ntabwo umuzi? Iriya silicone ndayizi, mabuja. Uriya ayi n'ejo bundi yari ameneye wa kintu. None mu dore mugiye kumukura ku biryo. Ariko Despa, kumva ndabona abasore muri kumwe batari sérieux, aho mwakoreranaga bari? Mabuja, uraturebye nka tutari sérieux? Ndabona nazi mufite ibintu by'imikino tu. Mabuja, tuza, bano bizere ni abantu banjye, ndabazi. Nagiye kwirukana ba bandi aba nabo namaze kubona ko hari icyo bashoboye. Wowe amafaranga niba uyafite, nta minsi 2 ishira tutakurangije deal yawe. Ok, biri mu biganza byawe. Yawe nyine. Amafaranga yo ntabwo ari ikibazo, mu kanya ndakohereza momo, kandi nizere ko muri bwishime. Gusa mu minsi 2 munyereke icyo mwakoze. Ubwo bwa mbere dukoranye si ubizi? Ok. Umva rero sasa rero, Rusake niyo muntu yizeye. Ndashaka ngo uriya mukobwa umugendeho amasaha 24/24, nta n'imwe ibuze. Aho ajya ujya aho ngaho, hari urugendo urira aho ngaho, unzanire amakuru ye yose. Sasa rero nawe telefone yawe ndayizeye ko ifotora. Ndashaka amafoto na buri kimwe cyose uriya mukobwa aba ari gukora. Uri kubyumva? Ndabikora, mabuja. Ni ibyo ngibyo. Ndakeka twatangira noneho, dutangire kano kanya. Dusubire. Komera, komera. Ukomere viye. Gira umugore. Nawe ufite wa gisaza we, wibagiwe ko bucura bwawe bumuma, ntabwo uvuga ibyo uvuga, ufite byinshi byo gukora. Niko musore, uzi ko umukobwa wanjye ibyo yambwiraga ari byo koko? Umuntu w'umugabo aratinyuka akagenda yambaye imipira igerekeranye n'amasengeri. Reba inkovu ahantu hose, warakomaguritse. Umukobwa wanjye naramuroshye koko. Iyo umurongora niba warabonaga ugiye kumuroha wa gisaza. Rero nkubwire ubwo, reka nkubwire icyari kinzanye. Babarira. Ndashaka ngo uhamagare umukobwa wawe none aha ngaha. Babarira rwose. Mubuze kurira indege, kuko naramuka agiye data nkurasa. Babarira, mbabarira rwose. Muhamagare none aha ngaha. Kamuhamagara, ariko rero namuhamagara nagira gute? Biragaragara ko rwose uri umwicanyi bigeze aha ngaha. Hamagara se vana yo uteka aho ngaho. Hello? Mukobwa wanjye, rwose bya bintu wambwiraga nsanze ari ukuri. Niba wanagiye nushaka ntuzagaruke. Akora ibyo ashaka, ibyo biramureba. Icyo nuko tutari twumvikanye ugiye kuvuga. Ubundi ngo byakugendekeye. Niba tutari twumvikanye ugiye kuvuga.